Yes, ashimwe cyane twizere ko muri amahoro twizere ko mushima Imana tubaye ikaze mwese ku munsi wo kwa gatatu mu isengesho ry'umunsi ry'ubuhanuzi. Haleluya, mwese mwageze online. Imana ihe umugisha kandi Imana ikomeze kubagirira neza. Twe n'umukozi w'Imana Prophet Robert ubakunda cyane, ndagira ngo mbere uko twinjira mu ijambo ry'Imana tubaze dusenge, hanyuma twumve icyo Uwiteka agiye kuvugana natwe. Mana Isaka, Mana Aburahamu, Mana Yakobo, Imana wo kwizerwa, Imana idahinduka, turagushimye kuri Imana yacu kandi turagushima kuri Imana wo kwizerwa, turagushima yuko uri hejuru y'amajuru kandi nawe wanyu nawe turasenze muri uyu mwanya. Reka iri jambo rigiye gutambuka ari ijambo ry'umugisha kandi rwose udukurikiranye mwami, rimubohore rigira ahantu rimukwa ahantu mugeza mwami. Turagushimira ko ugiye kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Wewe wahageze Imana igumugisha, ndagusaba gusharinga urarika abantu ubatangarize inkuru nziza ku munsi umugisha. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana turi busengeremo, turasoma itangiriro ibice 32, turasoma umurongo wa 29. Itangiriro ibice 32, umurongo wa 29. Haravuze ngo aramubwira ati, nukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Israheli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha twakira ijambo ry'Imana. Ndifuza ko dusengera muri iri jambo ry'Imana. Sindi buze kuvuga inkuru ndende, ariko ndaza kuvuga ku ijambo rivuga ngo Imana ivumuye izina ryawe, Imana ivumuye izina ryawe, kandi Imana irivumuye inarihesha umugisha. Hari uko bakuvumye, hari uko abantu bakuvumye, hari uko inshuti zakuvumye, hari uko imiryango bakuvumye, hari uko abanzi bakuvumye, ariko ndashima Imana yo mu ijuru, Imana igibasha kumva gusenga kwacu, cyangwa se idukunda kurusha uko abantu badukunda. Ivuganye nawe ngo uyu munsi wa none ivumuye izina ryawe, imivumo yose yakurikiranaga ubuzima bwawe, yakurikiranaga imibereho yawe, uyu munsi Imana ivumuye izina ryawe, kandi irivumuye irihesha umugisha mu izina rya Yesu. Nagira ngo uyu mwanya uvuge ngo Mana urakoze kuvumuye izina ryanjye, nurangiza wongere wiyaturuka kandi ngo mbaye umunyamugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ntabwo ndibuze kuza kuvuga ku nkuru ndende, ariko ndavuga kuri umugabo witwa Yakobo. Ndavuga kuri umuntu witwa Yakobo. Yakobo ni izina risobanurwa ngo umuriganya, yiswe umuriganya kuko niko bamwise ababyeyi, niko bamwise. Ariko Yakobo izina rye riza kumugora, riza kumuvuna cyane. Hari igihe tuba twitwa amazina runaka, ugasanga amazina mu by'ukuri aratugora, akaba yatugira icyo tutari cyo bitewe n'amazina biyeboho cyane. Ariko umunsi umwe Yakobo ni izina ryitwa umuriganya. Hari igihe tuba dufite amazina runaka aherekejwe n'izindi mbaraga z'umwijima, ariko Uwiteka ashimwe yuko uyu munsi akuvumuye kandi akakugize umunyamugisha. Yakobo yiswe Yakobo byitwa umuriganya kuko yatangiye kuriganya mukuru we, atangira kuriganya mukuru we ari we Esawu, atangira kumuriganya. Bibiliya iravuze ngo yamuriganyije umugisha, muriganyije umugisha, mukuru atangira kumuhiga arahunga, ahungira kwa se wabo Labani. Anahageze nawo aramuriganya, ariko nawe yaje kuriganwa kuko yarahageze abenguka Rasheli, abengutse Rasheli baramubwira turamukorera, uramutendereza imyaka 7. Arabikora, ni ukumukorera imyaka 7 irangiye. Habwira se wabo Labani ati ya myaka wampaye irageze mu mukobwa. So baramubwira ati sinamuguha, kandi hari mukuru we Leya ati ntibyakunda, ahubwo icyaba kiza ni uko abakorera bose. So urumva yarariganyaga nawe akariganwa, ariko yaziraga izina yitwaga. Ngo ariko umunsi umwe, icyo namukundiye ni umunsi umwe ngo arimo kuva kwa se wabo asubira mu gihugu cy'iwabo, bibira avuze ngo aragenda ngo ariko ageze ku cyambu cyitwa Yaboki, rwari urugabano rwo kwinjira muri Israheli cyangwa ava kwa se wabo. Biravuze ngo Yakobo ashira ubwenge kuye, aravuga ngo abanza gutekereza ubuzima yanyuzemo, abanza gutekereza ibyamugoye, abanza gutekereza ibyamuvunye, arayitaba ngo no, ndabu ubuzima. Arama ngo ngiye gukirana n'Imana, ngiye gusaba Imana imbabazi, ngiye kwihana ibyaha nakoze, ariko uyu munsi sinifuza ko subira mu gihugu cy'amasezerano mfite imivumo. Abwira Imana ngo Mana naracumi, ariko mubare ibyaha n'ibisa nabyo. Ni byiza ko mu buzima bwawe ni byiza kuzirikana aho uva. Cya kabiri, ni byiza gufata umwanya ugatekereza aho wanyuze, ibyo wanyuzemo, ukibaza se
nizinzira nanyuzemo ese wacu babayeho bate ese wacu ubuzima bwo ni ubuhe ese baramyaga imana cyangwa hari ibigirwamana baramyaga ni byiza yakuba arangije ngo asigara wenyine biravuze ngo asigaye wenyine ngo amaze kwihana ngo imana yohereza marika wayo ngo arazacirana marika ya marika w'imana ngo arazacirana na yakobo yakuba yaramaze kumaramaza agamba ngo simva hano utamwe umugisha biravuze ngo nuko umusaje utambitse ngo arimo aracirana na marika w'imana ngo marika w'imana ngo aramubwira ngo ndekura yakora ngo sindi buze kukureka urutambi umuco kuko nduhijwe n'ibyaha nduhijwe n'imibereho nduhijwe n'ubusima hari ibindambiye hari ibyo maza abwira marika w'imana ngo sinkure ku rutama y'umuco nari nawe umunsi wa none urimo kumva ijambo ry'imana aho uherereye urisengeremo uryizeremo mwe ngo mana iri jambo ribohore ubuzima bwanjye iri jambo rinkure mu bato bw'ibyaha iri jambo rihindure icyerekezo nari mpamye iri jambo rihindure ubuzima bwanjye iri jambo rinyuswemo b'umugabo wo guhamya imbaraga zawe b'umugabo wo kuvuga gukomera kwawe b'umugabo ushima imana b'umugore ushima imana uramya imana b'umusore uramya imana umukobwa uramya imana iri shambo ryiyumva uri kuremo icyifuzo rero ubuzima bwawe yakuba bwiye mareka ngo singure kuri utari mu mugisha mareka yemeye ati okay amaze ati si ubundi witwa nde wowe ahubwo ati njye nitwa yakobo njye nitwa umurikanya ima marika w'imana abonye ko yakobo yamaze kubwiza ukuri marika amaze kubona ko yamaze kubwiza imana ukuri yarambwiye ngo umugabo kuko wakiranije imana n'abantu iramubwira marika w'imana ntabwo usongera kwitwa yakobo ntabwo usongera kwitwa umuriganya ntabwo usongera kwitwa uwariganije ntabwo usongera kuba ikiro ry'imigani ntabwo usongera kwitwa runaka uyu munsi mwise israel mwise umunyamugisha mwise uzakomera mwiswe oh la moresi de borefoda nagira ngo iri jambo rihindure ubuzima ifumure izina ryawe nirimara kuvumura yavumuye yakobo ifumure ubuzima bwawe ifumure izina ryawe ntabwo uzi aho waryiswe icyo bari bagamije ntuzi aho waritwaye ntabwo uzi icyishima y'izina ryawe ariko uyu munsi wa none niwicara ugatekereza urasanga ubuzima burimo budafite ishusho n'icyerekezo urasanga uzira hari izi n'imbaraga zikurwara ariko uyu munsi wa none imana ivumura izina rya icya kabiri imana iramone serigome iguhindura umunyamugisha mu izina rya yesu nazareti amerika dusenga imana mana isaka mana aburahamu urakwiriye kandi urambaye witwa imana turasenze mu uyu mwanya imbaraga zone ziganze zitesha agaciro ibitavuga imana mu izina rya yesu wari wese mwamuye wumvishe ijambo ribohora ubuzima bwe kandi mwarimu rivumura izina rye rimuheshe umugisha ibyo amuvuzeho mwami bisore kubw'imbaraga za wahindura izina kuri yakobo hindura izina kuri umugabo wahindura izina kuri yakobo hindura izina kuri umugore wahindura izina kuri yakobo rihindure kuri umukobwa kuri umusore reka mwami wari wese ijambo rigeze risenye ibicaniro bya satani ahabwo yakira umugisha wamuvuzeho gushimye ko twumvishije muri byose icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya yesu kristo w'i nazareti amen ndakurarikira kuzaza kubana natwe ejo mu materaniro yacu dufite igiterano kidasanzwe cyo kubwira imana ngo mana bimenyekane ko uwiteka ari imana dusengera hano Kimironko kwa mushimbire ugeze kwa mushimbire ga centre itoro ryitwa Gospel Assembly Church tuzatangira isasita n'igice zuzuye ngwinubane natwe ngwinuturamane natwe umva ngutangarize ni kimwe cyo kugira ngo bimenyekane ku bitaka rema wifuza kubana natwe kubari mu gihe cy'Kigali cyangwa mu ntara uzatega ugire muri gare ya Kimironko ufate indi modoka igana kwa mushimbire nugera kwa mushimbire usengera aho ngaho uzaduhamagara ukoresheje izo nimero urimo kureba ku bantu bari kure muzadukurikirana sasa wazuzuye online kuri YouTube Imana igumugisha kuza kubana natwe Imana igumugisha kuzifatikanya natwe ku munsi w'ejo kandi Imana ivumura izina ryawe kandi Imana iguhesha umugisha mwari kumwe n'umukozi w'Imana Prophet Robert bakunda bifurije weekend nziza Imana ikomeze guhaza kwifuza kwanyu amen.